turi ku munsi wa gatandatu wa shampiyona Rwanda Primus National League nkuko mubyumva abo baririmbyi bati hani wacu mu Rwanda hari amakipe menshi azi gukina batariko yakina yagira hari yahiga yose iyo nta yindi ni Rayon Sport bati simaka nibigaragara Rayon Sport ikipe imwe hano mu Rwanda ekipe rukumbi iri mu makipe 50 ya mbere umugabane wa Afrika ufite nkuko byagiye bikomeza bigaragara kuri classement general ya CAF Rayon Sport ku munsi wa gatandatu wa championnat ntabwo yitwaye neza nkuko abakunzi bayo bari babyiteze ekipe ya Rayon Sport yari yerekeje mu karere ka Rusizi aho ekipe ya Rayon Sport yanganyije ibitego 2-2 na Espoir FC ku munota wa 23 Onana Will Esombe yarashyizemo igitego cya mbere cya Rayon Sport ariko ibyishimo by'abareyo ntago byaje gukomeza kuko uyu muhungu bita Mohozi Fred yaje gushyiramo igitego cyo kwishyura cya Espoir ndetse mbere yuko igice cya mbere kirangira Mohozi Fred yishyiramo igitego cya kabiri igice cya kabiri gitangiye Rayon Sport yaje kwishyura igitego kimwe biba 2-2 ni igitego cyari giturutse kuri Nizigimana Karim Mackenzie yarateye kona maze Nigena Clement niyazuyaza umupira waruhukiriza mu rushundura biba 2-2 abakunzi ba Rayon Sport imitima igaruka mu gitereko bizera yuko wenda Rayon Sport ishobora kuza kwishyura ariko siko byaje kugenda kuko mu minota ya nyuma Rayon Sport yaje gukoresha penalty Espoir ibibonye amahirwe yo gutsinda igitego cya gatatu ariko siko byaje kugenda kuko umusore Zanyogo penalty yateye yaruhukiye mu maboko ya Bashunga Aboba Bashunga Abob araburuka maze Danyogo awongeje umupira uca hejuru imitima y'abareyo igaruka mu gitereko kuko byibuze Rayon Sport yarikuye inota rimwe hakurya y'ishyamba kandi yashoboraga kuyatakaza yose ahariko abakunzi ba Rayon Sport ntago bigeze bishima na gato aho bakomeza kugenda bavuga bati Masudi Juma ibyo ukomeje kugenda dukorera ni ibiki bati ku buyobozi bwitwara neza bugatanga byose bugatanga prime bugatanga imishahara bakaba nta birarane bafitiye abakinnyi bati ku ikipe yacu ya Rayon Sport ikomeje kugenda yitwara nabi abakunzi ba Rayon Sport bakomeza kugenda bashinja makosa Masudi Juma bati gutuhengeka kandi ufite abakinnyi bati nk'ubu ngubu kuri kabiri wahakinishije Master kandi Mackenzie nta kibazo yarafite kuko byagaragaye yuko Mohozi Fred yaje kuzonga Master kugezaho Mackenzie Nizigimana yinjiriye mu kibuga bisa nkaho bikosotse Mackenzie waje kugora Espoir bati kubera iki Nizigimana kandi Mackenzie abatabanjemo ugafata Master ukina gatandatu ukamukinisha kabiri bati kandi amakosa na yawe kuko wafashe Iradukunda Axel umukinnyi wagaragazaga ahazaza heza uyu nguyu umutiza muri gicumbi Iradukunda Axel uyu nguyu ubwo AS de Kigali yatsindaga gicumbi ibitego 2-1 igitego kimwe rukumbi iyi kipe ya gicumbi FC yabonye cyatsinzwe na Iradukunda Axel we na Kibungo bakomeje kwitwara neza mu ikipe ya Gicumbi FC ahariko abakunzi ba Rayon Sport bati Masudi Juma kubera iki ukomeza kugenda uhengekereza kandi ufite abakinnyi bagaragaza ko bashoboye aho bavuga bati niba Isaac byanze ko twaguze Mushimiyimana Muhammad uyu nguyu umukinnyi twizera yuko ashobora kugira ibyo yagufasha kubera iki utamushyiramo ngo byibuze bimunanire tubone yuko byamunaniye bati wowe na Bashunga Abuba mukomeje kugenda mudutaba mu nama ndetse na Bonner uyu nguyu Masudi Juma ariko nawe ntago yaje kuripfana yageze icyo abwira abakunzi ba Rayon Sport ndetse n'abakurikirana Rayon Sport muri rusange twari twaje gushaka insinzi nimba tutayibonye ifuko inota rimwe twazanye turisubiranye Kigali ariko mu mpira azaba kwegariza azaba gutsindwa ni ça fait partie du jeu turashimiye imana kabisa kuri ubu ngumwe maze kugera amanota 11 kuri 18 ashoboka maze gutekaza amanota 7 mu mikino ibanza birasa naho bitandukanye n'igihe heruka muri Rayon Sport ugira amanota 73
ikipe yareyo uyu mwaka ni ikipe ubona iri competitive ku buryo zatwara igikombe cyangwa abareyo uyu mwaka bafate nk'umwaka wa transition cyangwa nzuba cyuho singiye kuba nkaho batoza baramubaza muri contract uzatwara igikombe nzatwara igikombe simba simvuze gutyo ariko nziko ikipe ivuye muri deza ya nta Rayon Sports yari hari urumva ico ni cyambe kintu cyakabiri abakinyi bashasha ico ni cyakabiri kintu cyagata champion yarakomeye n'oublie pas ça champion yarakomeye uri muntu aje kuri Rayon Sports ni Rayon Sports urumva sasa kugwanya ni ibintu bitatu no kubaka birimo ushaka reza Masudi Juma aha yasaga nk'ukoza gati munozi ubwo yabwiraga abakunzi ba Rayon Sports ko akiri kubaka ko igikombe batakitegereza vuba bati mu myaka ibiri ishize iyi Rayon Sports ntabwo yari hari ariko abakunzi ba Rayon Sports bati ku buyobozi bwa Rayon Sports bwatwijeje yuko tugomba kubona igikombe kimwe mu bikenerwa hano mu Rwanda bati ibi niki ko Masudi Juma adukurije ko nta gikombe uyu mwaka tuzabona benshi bati Masudi Juma akwiye gusezererwa abandi bati Masudi Juma tumuha umwanya ariko se nk'abakunzi ba Rayon Sports mwe mukomeje kugenda mubibona gute turi ku munsi wa gatandatu wa shampiyona Rwanda National Primus ndige ahangaha kandi turi kuri Rayo Yacu TV wowe utarakora subscribe kuri Rayo Yacu TV gira ukore subscribe kuri Rayo Yacu TV ubundi ugire ukibona makuru ya Rayon Sports ku gihe ahariko Rayon Sports kandi twibuke yuko ifite ku munsi wo ku cyumweru Rayon Sports izahura n'umukeba wayo w'ibihe byose iyo nta yindi ni Kiyovu Sports ahangaha abakunzi ba Kiyovu Sports barakubita gatoki ku kandi abakunzi ba Rayon Sports nabo bati ntago duheruka kubaza Kiyovu Sports bati ese tubyizere ko tuzababaza Kiyovu Sports dufite uyu mutoza Masudi Juma bati ku munsi muri shampiyona isize Kiyovu Sports nago twigeze tuyikuraho amanota 3 habayeho kunganya ubundi radutsinda mu mukino wa gishuti twa twateguye ahangaha kuri Rayon Sports Day Kiyovu Sports yagize gutya itubihiriza ibirori bati ese birashoboka ko Masudi Juma n'uyu mukino ari gukina utanogeye ijisho umukino uri gukina wiganje mu bwoba bati ese Masudi Juma ashobora kugira gutya akadufasha tugatsinda umukeba wacu bihe byose Kiyovu Sports ahangaha ariko Rayon Sports abafana bamwe bati ntago turatakara kubera ko turi ku munsi wa gatandatu wa shampiyona ekipe ya mbere iraturusha amanota 3 bati birashoboka yuko aya manota 3 twayakuramo ariko nanone umukeba wabo APRFC igihe yatsinda imikino yose ashobora kubarusha amanota 7 abafana ba Rayon Sports bati byagorana kuba twakuramo aya manota 7 bati rero hagire igikorwa mu maguru mashya niba bigaragara ko Masudi Juma ntacyo ashobora guhindura bati niba yumvikanisha yuko Masudi Juma atategereje igikombe vubaha ati kandi abafana ba Rayon Sports twe nakindi tuba dushaka ni igikombe bati ibyo kutubwira ngo bari kubaka ntago turi kubibona kuko Rayon Sports nta bakinnyi babana ifite iti n'ubundi Rayon Sports ifite abakinnyi bakuze ahangaha kandi abakunzi ba Rayon Sports bagenda bavuga yuko amakipe abarusha abakinnyi beza hano mu Rwanda ari bake ati kubera yuko iyi Rayon Sports ifite abakinnyi ku myanya yose ati ndetse n'ikibazo Masudi Juma yarafite cyo mu izamu ahangaha ubuyobozi bwagerageje kugikemura bati Masudi Juma gira icyo ukora cyangwa se bagusezerere abakunzi ba Rayon Sports ngibyo ibyo bari bakomeje kugenda bagaragaza ku munsi wa gatandatu wa shampiyona aho binubiraga cyane imikinire ya Masudi Juma bati rwose iyi mikinire ya Masudi Juma naho yatugeza basaba president Jean Fidèle Uwayezu bati gira icyo ukora mu maguru mashya Okay nkuko muvyumva rero turi kwijwi ry'abareyo turi kuri Rayo Yacu TV mu kiganiro Rayo Yacu Sport aho tuba tuvuga byinshi bitandukanye ku ikipe yacu ya Rayon Sports ekipe ya Rayon Sports nkuko muvyumvise mu cyegeranyo gitoya twabakoreye ekipe ya Rayon Sports ifite amanota 11 mu manota 18 ahangaha rero abakunzi ba Rayon Sports benshi mukomeje kugenda mwumva ibyo ibitekerezo byabo nibyo twagiye tubona ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye aho bakomeje kugenda binubira imikinishirize
ya Masudi Juma ariko se abakunzi ba Rayon Sports mwiteguye gute Kiyovu Sports ku munsi wo ku cyumweru abakunzi ba Rayon Sports birumvikana murababaye ariko haracyari ibyiringiro imikino iracyahari imikino n'uko ngo tugeze ku munsi wa gatandatu wa shampiyona biracyashoboka yuko Rayon Sports yacu ishobora kwitwara neza ariko se twe nk'abakunzi ba Rayon Sports uruhare rwacu ni uruhe mukana kanyenyeri 172 urwego ugakurikiza amabwiriza kandi we mukunzi wa Rayon Sports utariyandikisha nawe ushobora kubikora ukanda kanyenyeri 172 urwego S ahangaha kandi nanone turaza kuvuga abakunzi ba Rayon Sports bashaka kujya bafasha ikipe yabo hari ama group ya WhatsApp atera inkunga Rayon Sports ahangaha ushobora kutwandikira kuri 0788 87 5091 maze tukagufasha kujya muri group ya Rayon Sports itera ekipe inkunga aho ahangaha batanga umusanzu kuva ku 1000 kuzamura bitewe nuko umuntu yifite ahangaha nawe ukaba washyigikira ekipe yawe ya Rayon Sports kandi ekipe ya Rayon Sports turakangurira abakunzi bayo kuba bagira gutya bakajya batanga prime ku mikino kuko ari byo bishobora gufasha ekipe ya Rayon Sports kuba yakwitwara neza muri iyi championnat naho ubundi ibindi byose biracyashoboka nkuko bamwe mu bafana ba Rayon Sports bagenda bivuga ariko se muravuga iki ku bo Masudi Juma yatangaje reka nsubira wizemo ijambo rya Masudi Juma maze mugire icyo mumbwira muciye muri comments maze mutwandikire mutubwire muti turabona Masudi Juma ibyo avuga rukuri cyangwa se turabona Masudi Juma ibyo ari kuvuga atari byo twaje gushaka insinzi nimba tutayibonye ifoko inota rimwe twazanye turisubiranye Kigali ariko mu mpira azaba kwegariza azaba gutsindwa azaba gutsinda ni ça fait partie du jeu turashimiye imana kabisa kuri ubu ngo mumaze kugera amanota 11 kuri 18 ashoboka maze gutakaza amanota 7 muri mu mikino ibanza birasa naho bitandukanye n'igihe heruka muri Rayon Sports ugira amanota 73 ikipe yari uyu mwaka ni ikipe ubona iri competitive ku buryo zatwara igikombe cyangwa abareyo uyu mwaka bafate nk'umwaka wa transition cyangwa nzuba cyuho singiye kuba nkaho batoza baramubaza muri contract uzatwara igikombe nzatwara igikombe simba simvuze gutyo ariko nziko ekipe ivuye muri deza ya nta Rayon Sports yari hari urumva icyo ni champion cy'icya kabiri abakinyi bashasha icyo ni chakabiri kintu cy'agata champion era komeye n'oublie pas ça champion era komeye uri munu aje kuri Rayon Sports ni Rayon Sports urumva sasa kugwanya ni ibintu bitatu no kubaka birimo ushaka reza Masudi ati championa irakomeye ati kandi turi kurwana no kubaka bivuze yuko Masukuri Masudi Juma we ntago ari kubona Rayon Sports itwara igikombe cya championa ese abakunzi ba Rayon Sports murabibona bite so ushobora rero kudufasha ugakora subscribe hano kuri Rayon Yacu TV aho ukandi ukajya kuri share ugasharinga abandi bakabona ibyo tubasha gupostinga nabo bakajya bagira gutya bakadukurikirana bakamenya amakuru abagezweho mu ikipe yabo ya Rayon Sports kandi nanone ushobora kudusanga ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye aho ushobora kunyandikira kuri Facebook Musonera Modric cyangwa se ugaca kuri Twitter ndetse na Instagram aho se ushobora kudusangayo ukaduha igitekerezo cyawe so amakuru ya Rayon Sports rero nakagaruka we mukunzi wa Rayon Sports kandi urakangurirwa iteka kujya uba hafi ikipe yawe kubera ko Rayon Sports ni njyewe ni wowe udahari simpabe Rayon Sports nabo yabaho menyere uko Rayon Sports kuri Rayon Sports ni yagaciro kuri wowe kandi nawe uri uwagaciro kuri Rayon Sports niyo mpamvu ugomba guca mu nzira zose zishoboka ugafasha ekipe yawe ya Rayon Sports kugira ngo ibashe kwitwara neza kuko amakipe menshi hano mu Rwanda afite ahakura ariko ekipe yacu ya Rayon Sports ntahikura uretse kuba Rayon Sports ibayeho ku bwawe njyewe nawe so ni kuvuga ngo rero abakunzi ba Rayon Sports mugerageze mukore ko mushoboye mushyigikire ekipe yanyu kugira ngo Rayon Sports nayo ibashe kwitwara neza mu mikino ifite iri imbere sawa naho ku cyumweru aho turi kwesorana n'ekipe ya Kiyovu Sports dukomeze tegura uyu mukino kandi twizeye ko tuzawutsinda kandi twizeye ko Masudi Juma nawe hari ibyo azahindura kugira ngo Rayon Sports yacu ikomeze yitware neza